aba barokotse jenoside yakorewe abatutsi ikabasigira uburwayi bukomeye bavuga ko hari abandikiwe gufata imiti buri kwezi ku bafata imiti ikomeye boherezwa kujya gusinyisha ku bitaro by'icyitegererezo bifite umukozi wa farije kandi bakabikoreye aho bivuriza bagahita bajya gushaka uwo muti badakoze izo ngendo twivuza indwara zitaye zikira iyo mivuduko ya diabete ni indwara zihoraho za buri kwezi tuza hano rero uko urabona ni imvune hari igihe umuntu aza nta n'ibiciro afite ariko agiye atega twagiye dutega wenda ukagera no mu mujyi niho wagera n'amaguru ukajya mu mafarumasi ukagura imiti ugakomeza ugataha ariko iyo uvuye hano turakomeza tukajya sehashwa wava sehashwa ukongera ugakata ukagaruka mu mujyi ugura imiti urumva ibi byose ni imvune ni uko twabona nk'umukozi wa farije akaba ari hano ku muhima noneho basa wenda akajya dusinyira tumaze kwivuza tukajya gushaka imiti hanze ariko byiza tuvuye hano tubirangije atari ukuvuga ngo tuvuye hano tugiye CHK rimwe na rimwe turanamubuze turatashye ejo turugarutse kumureba aradusinyiye tugiye gushakisha imiti mu mafarumasi rimwe na rimwe n'iyo miti ntiboneke yose ngo none bikaba ngombwa ko tujya bakakohereza ngo ujya gushakira i Remera ajya gushakira i Kanombe ibintu nk'ibyo iyo butuje hano bisaba kuhivuriza wahava ukajya CHK kujya gushaka imiti kujya gusinyisha CHK wavayo ukajya mu mafarumasi wagera mu mafarumasi bakubwira ngo wenda hari ibyo muganga yibeshyeho biragusaba kongera kugaruka hano kandi kuza guhindura abayobozi b'aya mavuriro bavuga ko umurwayi ubagannye baba bafite umuganga wo kumusuzuma no kumwandikira umuti gusa kubera ko nta masezerano bafitanye na farije biba ngombwa ko bamuha urwandiko rumujyana ku bitaro by'icyitegererezo bifitanye amasezerano n'iki kigega aba barwayi iyo bavuye gusinyisha muri ibi bitaro by'icyitegererezo bohereza kujya gushaka imiti muri farumasi zo hanze zikorana na farije ibi ariko ngo bikunze kugorana kubera ko zimwe muri za farumasi kubahiriza aya masezerano bahura n'inzitizi zimwe na zimwe imiti irenze ukwezi kumwe umuntu aba agomba gusaba autorisation bakamuha uburenganzira bitewe n'ikibazo uwo murwayi aba afite gusa nk'ubu ngubu mu kibazo cya covid ubona ko covid yabaye ikibazo umurwayi kwideplasa ajya kwa muganga biba bigoye icyo gihe iyo umurwayi bamwandikiye amezi abiri uramwakira hanyuma tugahamagara kuri farije tugasaba uburenganzira tukabona kubaha amezi abiri imbogamizi duhura nazo nizo kwakira nk'umurwayi umwe kuri ordonansi hariho imiti ine umwe ugasanga uri mu gitabo kimwe uwundi ugasanga uri mu gitabo kimwe umuyobozi mukuru w'ikigega gishinzwe gutera inkunga abarokotse jenoside batishoboye farije Uwacu Julienne avuga ko aba bagenerwa bikorwa ba farije baba bafite ubwishingizi nk'ubw'abandi banyarwanda ku buryo ivuriro ryose yageraho rigomba kumwakira rikamuvura ndetse akaba yahabwa imiti mu gihe bayifite igisabwa gusa ni ukwishyura 10% ku banyamuryango wa mituelle de santé by'ikiguzi cya serivisi yahawe yaba atayafite ikigega kikamwishyurira aho rero farije ziramo ni igihe ivuriro yivurijeho ritashobora kumuha ubuvuzi bwose bitewe n'uburwayi afite rikamwohereza ku ivuriro rikuru kandi wenda ugasanga mu byo ari bukorerwe hari byo mituweli itishyura cyangwa se hariho nyunganiramusanzu 10% umurwayi agomba kwitangira uwo muntu akaba atayifite ubwo bivuze ko ku kijyanye n'imiti kuri ya mavuriro y'ibanze aho yatangire kwivuza ahari farumasi imiti ishobora kuboneka muri farumasi arayibona idashobora kuboneka muri farumasi farije dufite amasezerano twagiye tugirana na farumasi zitandukanye z'abantu bikorera uwo murwayi ajya gushaka imiti hanze kubera ko muri farumasi y'ivuriro nta y'imiti irimo ariko aho imiti iri barayifata bakayiha abarwayi abarwayi bakishyura amafaranga asabwa umuntu agomba kwitangira iyo badashobora kuyishyurira farije irayishyura mu mujyi wa kigali ibitaro by'icyitegererezo bifitanye amasezerano na farije aho aba bagenerwa bikorwa bajya bagahita bivuza badasabwe kujya gusinyisha ahandi ni ku bitaro bya kaminuza bya kigali CHK ibitaro bya gisirikare bya kanombe ndetse n'ibitaro byitiriwe umwami faisal ikigega farije kigaragaza ko mu rwego rwo kwegereza abagenerwa bikorwa farumasi mu turere 21 muri 30 tw'igihugu hari farumasi gifitanye amasezerano y'ubufatanye nazo utundi dusigaye ngo nuko abikorera batarahageze izo farumasi zifite iyo miti Jean Paul Turatsinze i Kigali.